isaha y'umuntu yije aragenda ahaca yende yego murankurikira buri isaha y'umuntu yigeze aragenda rero ntugakore ikosa ryo kwikura mu utamenye Imana yamuzaniye mu buzima bwawe yego cyenda kureka byo kwidegembya kabanza ukamenya impamvu Imana yamuzanye mu buzima bwawe kandi ayimenye yigeze kwicarana nawe mukana kayuzuye umwuka wera umushumba ngo arakuzuranya barongo kandi ari umushumba babwira abantu babi mu buzima bita ba frenemies n'abandi bantu warabitubwiye abantu umuntu wa mbere uteye ubwoba abantu babiri bateye ubwoba muri abantu gatatu na gatanu nicyo bitari competitors abantu mukora bimwe bashaka kudatera imbere yes noneho n'umwanzo w'umuryango imbere araryama akabyuka mwicaranya aho ngaho aza amakuru yawe imibyendere imivugire byose nicyo twita abanzi b'umusaruro mwiza w'umuntu ibyo wagezeho byose ntago babishaka banga ibyiza ugezeho nubanga umusaruro wawe niba ushaka duhora duhanganye Imana izakora rega nisi yo guhangana kandi tugomba guhangana nabo mpaka bacogoye reka mubwize nta mwanya wo kuruhuka ariko umwanya w'iki kubita dayimoni isetereze yipyetuze yinanize uko bakunaniza bananize bibaha agahenge bibaho umwanya bajye mu madayimoni ujye mu mwuka bajye mu kazi nawe ujye mu kandi ucuruza cyane kubita dayimoni nta murozi winjira mu iduka ryanjye nawe uko baruga nawe uvuga saa 9 bakangukane ntuterwe na telefone saa 8 bakangukane uko ubonye akantu kaje kubite dayimoni yihondesha inkoni y'ijambo n'ukuri bazakanura dukanure burya niyo nicyo niyemeje if you want to fight niba ushaka kurwana nanjye nzarwana nawe oya je nta miyaga ngufitiye ariko kandi wabimenye ko akurwanya uzaraguza senge uterekere nanjye senye ibicaniro umpige mu mubiri nguhige mu mwuka turebe undwanye mu mubiri ngurwanye mu mwuka unsebye mu mubiri ngusebye mu mwuka ko sinzakuvuga nkawe ahubwo nzagukunda ninicira muri karitsiye bati runaka arakwangana ni karibu dusangira icyayi kandi Bibiliya bene nk'ibyo ibivuga ngo bufata amakara yaka umutereka ku mutwe cyane uko utakwiboha ni nako utakwibohora uko utakwiroga ni nako utakwirogora inzozi zawe reka ziba impamo nicyo wifuza gikorwe ubumwe bw'abera ministries aho amateka ahinduka bitewe n'amavuta maze ubuzima bugahinduka turagutangariza ikintu gikomeye igicaniro kibi cyose gisimburwa n'igicaniro kizima ijambo ribi ryose bakuvuzeho rikurwaho n'ijambo rizima ndetse umuhanuzi mubakurwaho n'umuhanuzi muzima kandi cyishyize hejuru cyose kimanurwa n'imbaraga z'amavuta ubumwe bw'abera ministries ntabwo ari idini si itorero rigenda kuba ryo ahubwo ni ihuriro rya benshi mu kubaka imiryango itandukanye dusana n'imitima yacu bohoka ubohora abandi amen nanone ko bumwe bw'abera ministries amavuta kandagira amateka ubuzima bugahinduka turashima Imana yuko turi amahoro kandi twongeye kubashimira namwe yuko mudukurikirana amazina yanjye ni Jerry turakomeje ndi kumwe na mushumba Reverend Ntambabazi ndakwakiriye cyane mushumba umeze neza urakoze cyane Imana igumisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndagushimiye data twese akwishimira urakoze amen mushumba rero inyigisho zawe zikora ku mutima w'abantu benshi harimo abandika harimo abaduhura tukaganira bakambwira bati uzamudushimire yuko hari byinshi yatubashije kutwereka kudukora ku maso buriya hari ibintu uba ubona ariko ukibaza ibisobanuro byabyo ntubashe kubibona ako kanya rero barambwiye ngo nzagushimire cyane yego murakoze cyane Imana igumisha amen yego ni muri urwo rwego rero harimo n'abambajije bati ujye ukunda kuvuga amagambo y'ubwenge hari byinshi ugenda usobanura hari byinshi ugenda uhishura kandi ngo amasengesho y'ubushize yagize akamaro n'ubu kandi yego yagize akamaro kuko hari ibintu byakoretse hari ibintu byinshi abantu bagiye basobanukirwa ariko hari umusore wambajije bati mu mibanire y'abantu n'abandi iyo ahageze ndafashwa cyane
iki kiganiro kigezemo ndicara nkatuza nkumva neza, kuko ibintu byose bitugeraho bibe byiza, bibe imigisha y'Imana, bibe n'ibyo Satani agambirira n'abarozi na babandi bose yirirwa tubwira, bica ku bantu kandi n'ababigiramo uruhare ni abantu. Ariko se muri ba bantu baturi hafi, muri ba bantu bitwa ko ari inshuti zacu, ni ryari uzamenya ko umuntu kwanga atari urwango rusanzwe cyangwa atari ishyari risanzwe, ahubwo hari ikindi agambiriye? Urwo rwanga kwanga ari ikintu kindi, ari icyobo gikomeye ashaka kukugwishamo. Azabimenya gute? Urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Bibiliya isobanura cyane ngo umwanzi w'umuntu n'uwo mu rugo rwe. Ubundi tubanze turebe umuntu akwanga kubera iki. Kubera iki? Hari umuntu cyangwa ngiye nawe twahuriye ngo sinzi icyo tupfa. Aya nta muntu wakwanga mutarahura, ntacyo muhuriyeho, afite ibindi binakuzeho. Hakaba n'ukwanga nanjye mutwe kubera kabona ko ari bisanzwe, ko ari umuntu kwanga deep. Rero uwo muntu ngiye kubwira ni ibimenyetso bigera kuri 6, ariko no muntu ntabwo akwanga byo kukwanga, ahubwo nta nifuza kubaho. Yarenze kukwanga, arenga kutagukenera, ahubwo arifuza kupfa. Uyu muntu ntabwo ashaka si ukwanga gusa, ahubwo icyo akeneye ni uko abona upfa kandi byihuse. ntashaka kukubona uriho, ntabikeneye, uri mu buzima. Ntakeneye kubona ubyara, ntakeneye gucuruza, no kumubwira ngo ngo twabyaye, ahita ashyiraho irindi jambo, ahita aherekezaho ikindi kintu. Ngeze kwicara nawe ngo kana kayuzuye umwuka wera, umushumba we ngo arakuzura Nyabarongo, kandi ari umushumba. Ari umushumba. Wumve urwango abantu bamwe batwanga. Impamvu yamwanze nuko nagiye guhanura kurusha umushumba. Umushumba yabihimbaga, kandi hari undi Imana, kandi hari undi Imana igize gute ihagurukije, kandi ufite ukuri. Atarakuzura Nyabarongo, azajye gushinga urusengero, agenda abaruha wuzuye. Ariko yahise amwirukana, ariko ntabwo ashaka ko amuvangira mu bye. Ibaza icyo gitutsi uwo mushumba nyine ni ikibazo. Vuti ntabyaye, agahita kuvuga, agahita yongeraho akandi ati nabonye akazi, agapfuta akabonye, agapfuta ahembwe. Ntugaheke ku buryo mu mutima we yirwa ngo ntukabone, ntukabyare, ntugaheke, ntukagire umugisha, ntugatere imbere, ntukazamuke, ntukamenyekane, ntukavugane n'abantu, uragahora utyo ugenda gutyo. Ariko umutima haleluya, Yesu ashimwe. Uno muntu umeze gutya ntago ukeneye, uri muzima, akeneye intumbi yawe, kuko yamenye neza yuko muri wowe harimo ubucunguzi bwawe n'umuryango, kandi urumwe mu bazagirira akamaro urugo. Ubundi uzagirira akamaro umuryango, uzagirira akamaro igihugu, uzagirira akamaro itorero, uzagirira akamaro abantu benshi, nawe ukagirira akamaro. Satani ntago ukunda, arakwanga, ko nugira akamaro uzazahura benshi, ahubwo ashima ko abatunzi b'ibisambo kugira ngo babe nyine bakayikubiraho, kubembwa no gutanga bitano ugasanga yarira. Hari abantu bazi kwikubiraho ibintu bakabyirunda. Yego cyane. Rero iyo Satani yamenye neza, akabona ko muri wowe uri igisubizo cya benshi, aba bantu tugiye kuvuga 6 ubwabo ntibakwifuriza kubaho, si ukwanga gusa. Umuntu wa mbere, yego, cyo twita ngo silent killer. ubwo se twabyita ngo silent killer, ucecetse, utanabikekaho, utanabimubonaho, utanabitekereza, kandi ako ngushaka y'indaje akaboneka, ukavuga amagambo yawe, ibintu byose abikora bucece kandi bigamije kukugirira nabi. Cecetse, ukumva kujombema akantu kugira ngo wongere uvuge, kandi uno muntu aguha icyizere gishobora kwibagiza ko arimo gutega. Yewe uzaba yanyishyura, nta kibazo, uroye nta kibazo amafaranga mfite, aho uzayabonera uzagira uzayame, ati dore yanyamuye, dore ni nyandiko, dore turayifitanye ngiyi. Umwicanyi ucecetse, umugambanyi ucecetse, uyu muntu uceceka ariko ukazashiduka ukumva hari akajambo kanazemo ukuye ahandi cyangwa se ukumva mu mvugo ye asa nk'ukudinanga, nk'ugusuzuguye. Uyu muntu silent killer, cyangwa se mutango ni silent observer, umuntu ukugenzura,
ubundi umwicanyi ucecetse n'umugenzi ucecetse bose barakorana. hari ukugenzura acecetse atavuze barakorana, yego, bakakugenzura kandi harya bavuye ahandi ukasama. Uyu ni umwicanyi ku buzima bwawe, kuko akeneye kugera ku isoko nyirizina y'amakuru. yego, burya wumva ngo umuntu yishwe n'inkoni baba bakubise akene, ntawe wakubita ku kibuno ngo umuntu apfe, ahubwo barakubita bakagira handi agahinda kica umuntu ku cyico. Icyo akeneye ni inkuru nyamukuru n'isoko y'amakuru yawe, arindiriye kuyabona agahita agushyira hasi, tukaririmba urw'ubonye. ubundi uyu nguyu ntabwo ashaka gutema amashami, ashaka kurandura. uyu ntashaka gutema n'utubabi, arashaka kurandura n'imizi, kuko arabizi ko natema amashami azashibuka, natemamo hagati bizongera, akurandure ahatera ibindi. ni ukuva ku isoko akavanamo byose cyane, atagutinye akabikura uwo muntu. uwo muntu mwitondere, si umwanzi ubwo n'umwicanyi wawe. Kabiri, ni umuntu ugusabota, sabotage, kuvangira mu mishinga cyangwa uko ufite ibintu byakaza ahantu humve witonzemo cyane, harimo akantu k'ubwenge, aragusabota muri proje zawe, ariko asiga nta nama guhaye. Nuvuga ngo afata ibyo byose akabisambaguza. ubwo none se nkora iki ngo Imana izabe kugira inama uko uzakora? ubwo njye natekereza ko wenda ushobora kumusharinga ibitekerezo, akabona ko byaguteza imbere, yabona ko byaguteza imbere agasiga kujagaraje, akabideviya nyine, kandi yarangiza akakubuza, ariko ntakwereke n'indi nzira cyane. ndetse amafaranga rero tiye nyine buyabitse se amafaranga amaze iki? arabikika se. Umuntu ugusabota muri afite intego, ariko agira ngo azagushyire ku ruhande, yego, agutandukanye n'abantu kandi abishaka. abaguteranyeho, abakuvugeho, runaka arakuvuga, arakugambara, mbega wowe usigare abantu warabanze muri wowe, kandi ntacyo bagutwaye, ahubwo ni amaboko urimo wikuraho, kuko umuhanga mu kubaho ntiyikuraho abantu, ahubwo yigwizaho amaboko. urakuze cyane, kuko buriya hari umuntu ushobora kwigiza ari umunyamumaro, ari umunyamugisha, ari n'umunyamugisha mu gihe cye n'ugiye taragera ngaze aza kugira akamaro, hakaba n'uwo wikuraho yagomba kugenda. Ubundi biroro isaha y'umuntu yije aragenda, ahaca yende, yego, murankurikira buri isaha y'umuntu yigeze aragenda. Rero ntugakore ikosa ryo kwikuraho umuntu utamenye icyo Imana yamuzaniye mu buzima bwawe. yego, kera ndakureka byo kwidegembya, ariko kabanza ukamenya impamvu Imana yamuzanye mu buzima bwawe, kandi ndayimenye. hari igihe usanga atari Imana yamuzanye, yarizanye. burya buri gihe ni amakosa. Ikindi umuntu agusabota buri gihe, akuvangira, wikora ibi ntakubwira ibindi ukora. Muri make ni umuntu ukuvana mu ntego zawe, ariko ntakwereke n'ahandi wanajya. intumbero, icyerekezo arakudeviye, ariko ntanakweretse aho ugomba kwerekeza. noneho ya mafaranga ya poroje mutangiye kuyangiza, bavuga ati muzana tuzaba tubireba. undi muntu wa gatatu nicyo twita false friend. abantu babigira ngo munize ku kiganiro mwaka washize, mbabwira abantu babi mu buzima bita ba frenemies n'abandi bantu. warabitubwiye. abantu umuntu wa mbere uteye ubwoba, abantu babiri bateye ubwoba muri abantu 4 nicyo bita competitors. abantu mukora bimwe bashaka kudatera imbere. Yes. noneho n'umwanzi wo mu muryango imbere, araryama ukaryama, akabyuka mwicaranye aho ngaho, aza amakuru yawe, imibyendere, imivugire, byose. nicyo twita abanzi b'umusaruro mwiza w'umuntu. ibyo wagezeho byose ntago babishaka, banga ibyiza ugezeho. nubanga umusaruro wawe niba ushaka. duhora duhanganye, Imana izakora. rega n'isi yo guhangana, kandi tugomba guhangana nabo mpaka bacogoye. Reka mubwize ukuri, nta mwanya wo kuruhuka, ariko umwanya w'iki kubita dayimoni, isetereze, yipyetuze, yinanize. uko bakunaniza bananize, bibaha agahenge, bibaho umwanya, bajye mu madayimoni, ujye mu mwuka, bajye mu kazi nawe ujye mu kandi, ucuruza icyaha.
gukubita dayimoni. Nta murozi winjira mu iduka ryanjye, nawe uko baroga nawe uvuga saa 9 bakangukane, ntuterwe na telefone saa 8 bakangukane, uko ubonye akantu kaje ukubite dayimoni yihondesha inkoni y'ijambo n'ukuri bazakanura dukanure. Burya niyo nicyo niyemeje. If you want to fight, niba ushaka kurwana nanjye nzarwana nawe. Oya je nta miyaga ngufitiye ariko kandi wabimenye ko akurwanya. Uzaraguza senge uterekere nanjye senye ibicaniro, umpige mu mubiri nguhige mu mwuka, turebe undwanye mu mubiri ngurwanye mu mwuka, unsebye mu mubiri ngusebye mu mwuka. Ko je sinzakuvuga nkawe, ahubwo nzagukunda. Ninicira muri karitsiye bati runaka arakwangana, ni karibu dusangira icyayi. Kandi Bibiliya bene nk'ibyo ibivuga ngo bufata amakara yaka umutereka ku mutwe cyane, uterekaho vuga ukamureka. Ubundi buriya buri gihe iyo uri umunyembaraga, haleluya, umenya abanyantege nke batarakumenya. Imbaraga z'amasengesho. Kandi ntugire umwanya wo kubavuza uha agaciro. Yego. Ubundi hano utagomba kuvuga mu izina. Yagushora intambara uti nimuvuga ndamuha agaciro adafite. Muzamuye. Nukuri da. Hanyuma nakwitende ko gamuzamura biciye ku bitutsi bye. Cyane rwose. Ariko yuntutse uburi cheap. Ubwo se nakujyana. Aho pe. Ibintu tuvuga ni ibintu by'inyembaraga biremereye, bisaba ko umuntu byumva wese yagombye kubitekereza. Kandi se namubeshye gute mwuka byaramwe. Njye abantu baricara kandika umuzayinda kabura ngimbishye ngene nje niruka nyuma y'umuntu. Ubundi ushaka umuntu uramukurikira ukamwabwira ibyo ushaka ukabigeraho. Ariko nge ntabwo nakwicara hano ngo nzatekereza ibyanjye, ntekereza iby'urugo, ntekereza ibyacano, ntekereze n'ibyo uryamye. Abantu bagiye batera imbere mu mitekerereze, bagira imitekerereze yagutse, iri smart. N'ikibazo kivuka umuntu rega buriya ndi kukumva cyane. Buriya uzaryama uvuge ngo pastor ngari ndetse ndagutekereza ndaseho njyewe ndahaguruka none vango ibyo dufite umushingano nkabikora. Hari abantu nabo bicara bakumva, ubundi mbona mbabwira buri munsi nta muntu kubereyeho, ni we wibereyeho. Icyo ushaka uragiharanira. Niba ushaka no kugira ngo uruhuke nawe ntawe ubereyeho. Yego, ibereho, irwaneho, ishakisha. Twarimo tuganira ku nshuti mbi, the competitors. Yego, barwanye. Ikindi cya kabiri ni umuntu kwagresa. Agresiyo urabyumva? ni umuntu navuga gushotora. Umuntu gushotora n'uburakari kandi akabyashora. Ariko ko nakubuza uri he, ko waryamye wariye uherereye none se ubundi kare kose, ariko kana kamugendana kubi ugasanga arakwagresa, araguhagurukira, ukabona akantu kose yakagize intambara n'impamvu zo guhangana nawe. Urya muntu ntago ukenakeneye kupfa. Kukikana kamwavuganye kandi ntamwemera, kuki wanyuza aha, kuki waribi, kuki wambaye umwenda, kuki akantu gatakafata imbere ugasanga aragutona umuntu dupfiki muri bino bintu. Ikira wawe. Icya kabiri no umuntu kubeshya ko yihanganye ariko ari ubugome, cyo twita patience. Yihanganye ariko ntabwo yihanganye, yakubeshya. Predator urayizi? Predator. Njya nyumva. Ni ikimashini cyica. Yego. Sorry Jerry, nihanganye. Kumbi ntagize gute? Ntago ariko bibi. Ahubwo afite ubugome n'uburakari. Bafite ngo no kwihangana kumwicanye. Ntacyo ntacyo gute ngo nta kibazo nyine gutabibonye dukora iki. Yagera imbere atita. Ntako ntagize. Agafata isupa akayivanga n'ishishi n'umucanga akaguhomera hirya yo kure. Kandi yakubwiye ko yihanganye. Ngo sore. Naho ngaha icyanyuma ni umuntu uguhuza n'uwari warakubuze. Kandi hari umuntu ukubura kubwina bagufitiye. Umuntu akazigira inshuti kugira ngo guhuza n'uwakubuze kugira ngo baguhemukire. Mfite experience y'ibyo bintu byose. Babyumva babyumva cyane. Akiyaranje akaguhuza n'ibiganza byaguhigaga kandi bitakwifuriza neza sha.
ng'abantu babiri rero abangaba mvuze n'abandi ntavuze ni abantu bicara bo ubona ko bagukeneye ariko ntibashaka kubaho ni babi ubwo yacukuye mu mwobo duhora duhanganye ariko kubera iki senga kugira ibyo wifuza bibonetse kabiri rwana n'umuntu mu buryo bw'umwuka mpaka acogoye akuvire mu kibuga ese ucuti azagemura mu gitondo ahiga nawe uhige muri make nta mpamvu yo kwicara indi baravuze ngo mbese kwicara ku mashyisi satani akiriho ngo dore imbere ahagaze n'ingabo nyinshi n'abadayimoni kandi nta kindi babereyeho ni ukuturwanya none se kuki wicaraho ngo urumva ngo umushumba yarasengeye ngo nta kibazo ngo n'Imana irabizi zabikora yewe irabizi irabizi nayo ko yaciye igihanga kandi mureba bamuciye igihanga Imana ireba irwaneho haguruka niwe wa mbere ugomba kwirwanaho uburenganzira n'ubwawe inzozi n'izawe iyereka n'iryawe ntugatinye umwana w'umuntu senga hagarara wemye mpaka vuga uti dore umere nk'ahantu icyo nasabye Imana yarakiye impano nguyu Imana iguhe umugisha amen ndagushimiye cyane mushumba kubw'ibisobanuro byiza uduhaye no kudukora amaso tukareba urakoze cyane amen